Njye mfite agasekisa. Agasekisa man, umuntu w'umugabo man. None se Agasekisa. ubukene ko bwaje cyane? Agenda man, agasekisa man. Ntabwo bishoboka rwose. G, bimeze bite G? Amafaranga yarabuze muri iyi minsi. Yarabuze neza nyine, wagira ngo tubigenze. Ariko njye hari umuntu undimo agahumbi, nimubona utamushwanyaza. Agahumbi kose? Yewe we, n'ubukene butumbura ingoma. Ubukene bimeze nabi. Byihorere ndagasa. Imihigo nitanje cyane. Ejo bundi nagiye gukorera umukire, musigira amarangi inzu ze, arambwira ngo abana bari kujya ku ishuri kandi n'uwanjye. Wishyura sha, ntawe unyishyura. Iyo umuntu aba arimo amadeni, njyewe narakoze banze. Utanyishyura ibintu ntabwo byava, ntabwo amafaranga byava. nzaguha mu cyumweru. Ntabwo ibintu byava Oya, mutanyishyura. Nyigaho basi, nyihangane, nyihangane. Njye ntabwo utanyishyuye ntawe. Basi mbabarira nkwizeze, uno munsi turi kwa gatandatu, ku cyumweru, ku wa mbere, Oya, ku wa oya, kabiri, icyo ku wa ni gatatu, ikibazo kimwe. Ku wa gatanu umukiriya yambwiye ko azanyishyura ku wa Njye ku wa kane. gatanu. Niyatanyishyura ku wa kane, ku wa gatanu ntabwo yamperanya kiraza, nanjye Reka, nahita reka. mubunuriza. Njye uyu munsi ntabwo nava hano Ntabwo nta kintu yancika. Mbabarira unyihangane, ni ukuri. Mba Njye njya naguhaye kwihangana isaha y'icyayi, Amafaranga ariko desa gato. ntabwo nayemera, ayo naho mbye ni menshi. Ngaho ukora icyo ushaka. Simana sha, unywaye n'ingofero, ariko abantu b'ubu ngubu Njye ubwo nayambaye. sinzayimuha gute? Oya, ntabwo. Sha, mbabara, mbabara mu ingofero y'abantu, mbabara, mbabara, mbabara mu ingofero y'abantu. Njye ntabwo. Njyewe mana, ubuyobozi ubu gufatira biracyabaye koko. Njyewe ibi ntabwo nabyemera, ibi ntabwo nabyemera, ego. Ndanigende, ndanigende. Emera. Yewe data. Ibyo bite G? Inkweto urama ngahe? Gira unare ko zagupfira. Iyi mijagi mwa. Na kano kagufira. Hasi man, ibwo nibyo se birimo Nta mbaragasa zirimo. Zonyine gusa. Inda zonyine. Ni inda gusa zirimo. Nta n'ibinyenzi bibamo se. Reba neza. Yewe data we. Tangira ko ubonye mbi imbaragasa iyi ifite amababa. Ifite amababa. Hasi man, inkweto zanjye urazijugunye hasi, urama ngahe, ubundi tube tunavugana kwanza. Iyi mijagi yo. Ava umwana wikerekana hasi, erekana hejuru gusa. Aha niho ndi kukubwira. Aha niho hashyashya. Aho ngaho. Kompas. Izi ngizi cyose harimo dushe na toilette. N'ubwiherero byose. Ubwiherero. Harimo n'ivomero. Ivomero. Ijerekani isigura senkani. Oya, senkani buriya, senkani se nese umuntu arayitwara wamuhemba angahe? Okay, reka nkukubite igiceri cya 200. 200 se? 200 arakurangiza n'indobo y'amagi. Indobo y'amagi. Nako ni amabyi, ntabwo ari amagi. Urayampa. Birisere. Ko wikanda mu maso se? Reka nkukubite 200 mwana. Tutanagoranye n'ingofero ndayishyiraho. Byose hamwe se? Eh, Urashyiraho igiceri cy'ijana ibiceri turuwasa byonyine. Turuwasa ntayo nguhaye mwana. Ntacyo N'ubu- ntacyo nzungu ubwo budesa nigende. Oya se nareba by'amabyi, naho ubutaha papa wanjye ntari turi kumwe. Ntari. Naho ubutaha. Mahana we, dore ngo Imana iravugira mu bayo. Umugore wanjye, abana nta nkweto. Utu ngutu bazajya badusimburana. Nanjye nzajya njya kurangura rwose ndi ku cyaro. Reka ahubwo nigere. Namutangira kumwenyura. Ngiye kugaturamo, umugore nambaza aho nagakuye ndavuga ko ari iye. Nsa neza koko mana we. Uriya murezi binamurezi Uri ba kwisaza mwana. Iki se iki Utu wowe dukweto icyo uza watuguse. Babarira bese batazajyana ahantu b'iyi nkweto, njye nababonye mere zibyange, mere zibyange, mere zibyange, mere zibyange, musenzi inkweto zanjye. Ibi bintu mu mudugudu wanjye biracyabamo. Ariko ibiki, ibiki, ariko sha, ibiki, ntabwo yacika, ntabwo yacika. Umukobwa we! Mwite mwicara hasi mwese vuba. Mwicare hasi. Muri mu biki ubundi muri hasi? Muri mu biki, muri mu biki? Bimeze bite ubundi? Mwebwe muracyagwana muri ino karitsiye yacu mwa. None ibyo bintu ni ibiki?